दिली इशकुदा झूला पहनगी मैं तुझी में ही लंगी जाऊंगी दिली इशकुदा अब दो मिला दे जाली न सोता है क्या का दुहाए कुछ कुछ होता है क्या का दुहाए कुछ कुछ होता है तुम पास आए यो मुस्कुराए तुम मम्मी ने जाने जा सपो हित गाए Shuti bakunzi ba Best TV tubahaye ikaze aho muri hose ku migabane itandukanye turabaramukije amahoro y'Imana atahe mu mitima yanyu hano kuri Best TV tubifurije ibyiza ibyiza gusa njyewe ndi Tony kuri microphone kuri kamera afite abatumirwa batandukanye abana bafite impano zigendera impano muraza kubiyumvira baririmba indirimbo z'ibihinde muraza kubyumvira gusa mbasaba gukora like comment na share na subscribe kuri channel yacu abatarayikora mwayikorera gutatu bana umunsi ku munsi mubona ibiganiro byacu uko tubishizeho reka rero duhe umwanya abatumirwa bacu kugira ngo tubane mu kiganiro ukwita nde musore banyitahirwa ariko izina ry'ubuhanzi ni Rohit witwa Rohit tugwaye kaze kuri Best TV cyane ndabona mushiki wacu nawe witwa nde tamuhorake muhorakeye irinde puri we nazira ry'ubuhanzi ufite ndarifite rero twishimiye kubana namwe hano mu kiganiro cya Best TV tuhaye ikaze kugira ngo tubane mu turirimbire indirimbo z'ibihinde ese higwa byatangiye ute kugira ngo ureme indirimbo z'igihinde wageze mu buhinde se mu buhinde ntago nahageze ku nyine nzimenya bitandukanye nta ndirimbo nyine numva ngo ntaye ntayimenye watangiye kumva mu iyo mpano ryari impano nayo itangiye 2011 2012 nibwo nayisobanukiwe nka za miririmba dore ko mbona uri umwana muto 2011 wanganaga gute 2011 nari mfite imyaka 6 kuko natangiye kureba filime mfite imyaka 5 kugeza n'ubu ngubu rero warabikomeje ubiye kariyeri yawe ubuho nabigize kariyeri kabisa mbura ari nayo mpano izangeza kure kangeza ahakomeye murakeye bimeze bite meze neza urishimye yiga mu wa kangahe mu wa gatandatu mu mashuri abanza wowe wageze mu buhinde se oya ntaho nigeze mpagera mu buhinde urahazi wapi ntaho nzi ujya wumva ari nk'iki yavuze mu buhinde njya numva nyine ari nk'ahantu ari nk'ahantu mbese ari igihugu ari iki ari igihugu none se izo ndirimbo z'igihinde wazikuye wabimenye gute nawe ugira amafilime cyane nta banyanda bafilime ariko nyine hari nk'iyo numvise umuntu ari gucuranga indirimbo njya numva njya nyimenya cyangwa umva ari kuziririmba nkazimenya none se ni gute mwahuje na Higo nyine ajya aririmba noneho agahita ambwira ngo ngarajya aririmba ngewe ngira ahandi nitse nawe ukamufasha rero tubahaye ikaze inshuti bakunzi ba Best TV reka duhe abatumirwa bacu umwanya baturirimbire Higwa umwanya ni uwawe Telehe boli bolongi me Dili bani kaongi me Dili isakuda झूला पहनगी मैं तुझी में ही लंगी जाऊंगी दिली इशकुदा झूला पहनगी मैं तुझी में ही साजी जाऊंगी मैंने जिली बिला बानी तने पानी ये हो मैंने जिली बिला चामू चामू चालिए हो मेरे के फसाने हो के बच
bongime Diri nagari ya bongime Diri ishokida Jula pengi metujime ilangi jaongi Diri ishokida Jula pengi metujime isaji jaongi Mene jini bila banita ni paniye Mene jini bila chamo chamo chariye Shuti bakunzi ba Best TV ngira ngo muri yumvira abana bafite impano zitandukanye abana bagira ngo bavuye mu Buhinde reka rero dukomeze baturirimbire indirimbo ya kabiri Tumu passe ae you musculae tome nine janeja sapone nejae you musculae tome nine janeja sapone nejae abodo melade jali na sota hai kya ka duhae kuch kuch hota hai kya ka duhae कुछ कुछ होता है तुम पास आए यू मुस्कुराए तुम मिन जाने जा सपो हितकाए अब डो मेरा दा जारी न सोता है यका दुहाए कुछ कुछ होता है तुम पास आए यू मुस्कुराए तुम मिने जाने जा सपने न जाए अब डो मेरा दम जारी न सोता है यका दुहाए कुछ कुछ होता है यका दुहाए कुछ कुछ होता है ना जाने कैसा कैसा से मुजदी मिली है क्या प्यासे चिदी जलम आली नेगा बने आई मेती याते संजोता है क्या का दुहाए कुछ कुछ होता है क्या का दुहाए कुछ कुछ होता है तुम पास आए यू मुस्कुराए तुम मिने जाने जा सपो हितकाए अब डो मेरा डो जारी न सोता है या का दुहाए कुछ कुछ होता है या का दुहाए कुछ कुछ होता है प्यारा मिला दे तेरे दुआ ये इश्क जाने कैसे हुआ मैं चाहिए हूँ मैं चाहिए ना जाने क्यों आले नेगा मन्ने आए मेती याते संजोता है क्या का दुहाए कुछ कुछ होता है क्या का दुहाए कुछ कुछ होता है तुम पास आए यू मुस्कुराए तुम नीने जाने जा सपने ने जाए अब डो मेरा दम जारी न सोता है क्या का दुहाए कुछ कुछ होता है क्या का दुहाए कुछ कुछ होता है थोड़ी सी क्यों दे थोड़ी सी तो लारी दे थोड़ी सी क्यों दे तोरी सी तो लारी दी मुश्काई में मैं डूब जाता कोई मेरी ताका मेरी अपनों सपनों का हरि राम कोई ताका मेरी बड़ी अम्मी जो है मेरी बड़ी अम्मी जो है मेरी बड़ी अम्मी जो है Mami urankunda mami unyitaho
sinabaho dari byose byu ni wowe no kubangeza ni wowe mbikesha warakoze mami byose mu buzima mfite ni wowe mbikesha warakoze mere bari yami johe mere bari yami johe mere bari yami johe murakoze kuduha akapera cyangwa se kudusangiza ibyiza ariko twifuza ko nimbaro umuntu wakunza abana yabashikira tubibutsa gukora like comment na share ndabakoze subscribe turabashimira abatarayikora nabo tubasaba gukora subscribe kuri channel yacu kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi rero aba bana mubone ko hano kuri kamera zacu ni abavandimwe ni musaza na mushiki wiwe abana bafite impano zigendera reka rero bakomeze baturirimbire tubahaye umwanya n'uwabo iyo nkubuze njye mbura amahoro nasinziriye ibitotsi nkabibura umutima urakumbaza nareba nkakubura umutima urakumbaza nareba nkakubura musiki wanjye nkunda nzirikana numva ntabaho tutari kumwe njye waho ndi hose ngutekerezaho sinabaho nagufite iyo nkubuze njye mbura amahoro nasinziriye ibitotsi nkabibura umutima urakumbaza nareba nkakubura umutima urakumbaza nareba nkakubura mera dubadu tunera jana merera tunera jana inshuti bakunzi aba ni abana bafite impano zitandukanye impano zigomba gushyigikirwa kugira ngo batere imbere mu bihangano byabo murabizi ko isi tugezemo ubu ngubu umuntu atungwa n'icyazi icyo yageze umwuga aricyo kimutunga rero impano y'umuntu ishobora kumukura ku buzima bumwe ikamugeza ku bundi tubifuriza gutera imbere kugira ngo babashe kugira aho bigeza nabo mu buzima bwabo bwa buri munsi hari indirimbo mfite yindi mwaririmba Mele mete sapini jadu Yesu tumuse piari kia edu Mekini jadu sapini jadu Yesu tumuse piari kia edu Donchula nilega sikia de Donchula nilega sikia de Tume jara tum jabaria Ume jako tu jabaria Meri hera tu jabarina Amutira nani Meri hera tu jabarina Ume jako tuja maria meri hera tuja varina hamusira naria na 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 प्यार की कश्ती में प्यार की कश्ती में मगर दू यम मस्त में मगर यम दूर दूर में मगर यम सुर सुर में मकस से दूर शुक्रिया हिरगो रेरो चांगो से रोहिती इसे रोहिती उबोना इमानो आवाज़ आओगे जाकू किचांगो से फ़ोटो गिरा है
mana yanjye cyaka izagera kure nebura no mu buhinde nkazagerayo kimana yanjye aka kanya kinezeza cyane nuko ndirimbira abantu bikabanezeza banumva icyo kintu kizima gushimisha abantu nanjye nkishima kubona ndirimbira abantu ibyo ndirimba bikabanezeza kabisa cyo ni ikintu kinezeza cyane mana yanjye nkumva yangeza kure nibura ikagira n'ikimerezo mu buzima bwanjye ikaba yananyambika niyo pantaro ninde muhinde cyangwa se umuntu uri imbyo ndirimbo cyangwa se ukina filime ukunda mu bahinde kuruta abandi bose umuntu nkunda cyane ni Rohit Hrithik Roshan nawe mu kinya amafilime nkunda cyane na umutima ni mutima ukeni muharake wowe wifuza kugera kuki njye nifuza kugera ku mpano yanjye no ku ntego nahize nyine nkiri umwana nakamvuga ngo mbese iki gihe kizongera kubaho numva bitashoboka ariko nuko imana yabyemeye ko bishoboka ni byiza ubona wakina filime cyangwa ni ukuririmba gusa indirimbo z'ibihinde ni ukuririmba gusa nibyo ukunda rero bakunzi bacu ngira ngo murabona abana bafite impano zitandukanye kudushyigikira zigatera imbere ni ibintu biri ngombwa ni ibintu biri ngombwa buri wese yabasha gufasha abana yabasapotinga kugira ngo babashe kwiteza imbere hano ni kuri Best TV twabakiriye ariko ngira ngo turashaka kumenya kubana nabo Rohit wifuza kugera mu Buhinde Ubuhinde bwo nizo nzozi zanjye nizo nzozi zanjye nifuza kuhagera kanone nanone yirebye no ubuzima turimo nyina abari nk'inzozi ariko nawe Imana atakugeza nawe atakugeza Imana yakoze ibizakora n'ibindi bizakora n'ibindi ubonye Rohit mugenzi wawe wamubwira iki mbonye Rohit mugenzi wanjye ntago navuga ahubwo namuririmbira wamuririmbira naho murake wewe ubonye ninde ukunda mu bahinde yewe n'ubundi naniwe nani Rohit umubonye n'iki wamubwira sinashobora kumubwira mbese ngo tuganire ahubwo nyine icyo nakora namuririmbira gutyo mbese bisanzwe ngira ngo yabyumva mbese none se izo ndirimbo muririmba mwumva igihinde cyangwa ni kuririmba gusa amagambo mutazi icyo bisobanura muzi icyo bisobanura turirimba amagambo ariko none ntabwo umuntu yahora aririmba gusa rimwe na rimwe nyine hari n'ibyo turirimba tukabyumva wenda nko kuvuga gutya ngo wenda hari indirimbo tugana twumva zisobanuye natwe tukabimenya ku buryo nzabyumva mu kindi gihinde nkabimenya hari indirimbo njya nkunda cyane ya ndirimbo yo muri Jimmy muri Disco Dance igira ngo vologi na kalogi dunia he delivalogi ati mwana muto isi ni yabo wihangane bafite gutuza mu mutima hajiketi baho wishimye hajike mariya uzanapfe wishimye mojese delivalogi kuko mwisi nta cyacu na kimwe kigirimo ya ndirimbo nyanyikunda cyane iyo ndirimbo aya magambo nawe ntabwo narengeza ko ndayasobanukiwe nagiye ntabwo narenze icyo bisobanura ese higwa mu buzima busanzwe ukora iki mu buzima busanzwe ndi umunyeshuri uri aho ndi umunyeshuri ariko nanone ndi n'umukorobate nabyo urabizi ndi umukorobate ubutaha nituza uzadukiniraho turebe nzabakiniraho kabisa none se umwanya wo kureba ibyo bihinde kandi uri umunyeshuri ubona gute umwanya wo kureba ibyo bihinde nk'ubu ngubu iyo dutashe nimugoroba mpita nkuraho mama igiceri nkajya muri filime kuko ntabwo yakinyima nawe azi ko mufite izi mpano se arabizi cyane arabizi ahubwo ko nyine wajya nyine nabyo abona ko ari ubusazi tuba turimo kubera ko ari ubusazi bugashimisha abantu niyo mpamvu ugiye nyambikora namuharake wowe se wiga mu hangahe wiga mu wa gatandatu none se umwanya wo gusura amasomo no kurimba ibihinde wifatanya gute nyine ngiye mba ndi gukora etide mbese nkabarangiza nkabona mbese araje mbese ari kwirembera gutyo bisanzwe gutyo nkahita ngiye nkajya ngenda afatamo duke mbese haba nko ku cyumweru nkamubwira ngo nyigisha ka karimbo ari kuririmba akongera akagasubiramo nka kabiri nkabona akamenya ukaba wakamenya
rero shuti bakunzi bacu reka ducumbikire ihano cy'uyu munsi hano ariko tubibutsa ko kuri Best TV ibyiza bihoraho umunsi ku munsi abatumirwa bacu tuzabatumira ubutaha turabafite nago nitubakenda tuzongera tubone undi munsi mwakoze abadutegereye dukeneye subscribe share na comment uko kuko turi hano kubera mwebwe tuzaguma tuhabe nimutwifuza tuzagaruka urakoze cyane Rohiti warake wewe ijambo nire ijambo wabwira abakunzi bacu ba Best TV show yakwakiriye uyu munsi abateze amatwi mwakoze kadukeneye kuri subscribe like comment na share murakoze nakoze gutega amatwi murakoze cyane ngira ngo bakunze bacu tubibutsa ko abangaba n'abana bafite impano zitandukanye ikiganiro ragaruka ku munsi ngenari Tony dusibire tagarika dufashije kuhanga rw'ibyuma asalavista ciao ciao imana ikomeze barinde na utaha BST Team Show.